Nta kindi ndavuga, reka mbanze nkuhe ikaze kuri channel yacu. Rero uyu munsi nkuzaniye amagambo agera kuri 17 ashobora kukwinspiringa cyangwa se akagutera courage mu buzima, ugasubirana ingufu n'aho zari zagiye. Ntibyari bisanzwe kuri channel yacu, birumvikana ni bishyashya. Rero ni wowe ufite kutwereka amarangamutima yawe, ni wowe ufite kutubwira niba ari byiza tukaba twabikomeza, ndetse yewe tukabikora no ku bwinshi. Nta bundi buryo rero wabitubwiramo usibye kwandika muri comments. Andika muri comments amarangamutima yawe. Njyewe ndi Niyo Daniel mugiye kubana, nkuhaye ikaze nanone niba uri umusangwa. Niba uri mushyashya kandi nawe nkuhaye ikaze. Niba utarakora subscribe, nagusaba kureba ahanditse subscribe ukahakanda, ugakanda no kunzogera kugira ngo tujye tubana. Tudatinze, reka twitangirire n'amagambo 17. Yakurikire neza, hari aho bigusaba no gusesengura kugira ngo ubashe kuyumva neza. Kubaho ni uguhangana, kurwana ni ugushaka, icyo ni cyo gisobanuro cy'ubuzima. Nutarwana ntuzamenya icyo ushoboye. Buri wese yayoba, kuyoba ni ibya buri umwe, ariko ni bake bamenya ko bayobye bakanabyemera. Igihe uzamenya ko wayobye ukanabyemera, uzashaka inzira, uzagera iyo ugana. Umva neza iri jambo: ubushuti si urukundo, urukundo si mariage, mariage si amafaranga, ubukwe si betting ngo kuko ufite amafaranga urabukora. Ubukwe ni umushinga, kandi umushinga usaba izindi ngufu nyuma y'amafaranga. Mbere yo kwaka ubufasha ku kintu runaka, banza ugire icyo utangiza kuri icyo kintu. Ahari umwotsi ni ikimenyetso cyiza cy'uko n'umuriro wahaka. Banza ucumbishe umwotsi rero, nyuma y'ibyo uzabona ubufasha. Nari mu mwijima mbere yo gufata no mahame atatu, ariko aho nayafatiye ubu mba muri paradizo. Irya mbere, kubaha Imana. Irya kabiri, kwivugaho amagambo meza. Irya gatatu, gukora igikwiye mu gihe cyacyo. Uwandika ibimubabaje ku musenyi, mu mutima we nta kibi kigeramo. Uwandika ibimunejeje ku rutare, ahorana ibyishimo mu mutima. Andika ibikubabaje ku musenyi, wandike ibikunejeje ku mutima. Tuzi ibyiza ariko ntitubikore, tugakora ibibi tuzi ko ari bibi ariko tukabikora, kubera ko ibibi biroroha kubikora mu gihe ibyiza byo bigora kubikora. Ariko ibuka ko ibigoye byose bishoboka kandi bitanga amahoro yo mu mutima. Urukundo ni imizi y'intege nke. Niba uri mu rukundo bikabije, emera ko uyoborwa n'uwo ukunda. Umva ko kubabara biri mu ruziga rw'ubuzima, icyanga cy'ubuzima uzacyumva kubera ibiruhije wanyuzemo. Ikintu gituma abitwa ngo barakundana batishimira urukundo barimo si ukubura urukundo, ahubwo ni ukubura ubushuti. Byaba byiza ukundanye n'uwo mwabanje kuba inshuti. Uko wigomwa ukagabanya umwanya wo kuvugana n'inshuti zawe, nibwo ubona umwanya munini wo kwitekerezaho. Uko ubona umwanya munini wo kwitekerezaho, nibwo wimenya byisumbuyeho. Uko wimenya byisumbuyeho, niko ubona ibisubizo by'ibibazo bikugarije. Shaka umwanya witekerezeho. Uko umuntu azagufata akenshi bizaterwa n'amagambo yumva ava mu kanwa kawe. Ikintu cya mbere umuntu yaheraho akugambanira ni amabanga yawe yavuzwe n'akanwa kawe. Rero ufite kugenga iyo nyama yitwa ururimi iri mu kanwa kawe, ndetse ukagenga n'amagambo isohora mu kanwa kawe. Niba warabaye mu bihe bibi, uzishima ariko ugire aho ugarukira. Burya ibihe bibi bitwigisha kudasesagura kubwo kugira ubwoba bwo gusubira muri ibyo bihe bibi. Niyizere Imana uba ukeneye kubahwa, kuko abubaha Imana bicisha bugufi. Ntugakore ikosa ryo kubwira buri umwe ibibazo byawe, kuko siko buri umwe yifuza kubyumva. Uri kubwira ibibazo byawe nawe afite ibye kandi bimukomereye. Banza umenye umuntu wawe wa nyawe, aba ari we ubwira ibyo bibazo byawe. Uhora arwana n'ibibazo bigera aho nawe akaba ikibazo, akabana nabyo, agaseka no mu gihe ari mu bibazo. Icyo ni cyo bita kuba munini kuruta ibibazo. Mu kugenga ubuzima bwawe uzakoresha ubwonko, ntuzakoreshe amarangamutima. Ibuka ko buri mwanzuro mubi wafata mu buzima bwawe ushobora kugushyira mu bucakara bw'igihe kirekire. Umusore w'umunyabwenge yirinda agakungu na Eva, kubera ko Eva yatuma uta intumbero yawe. Ugomba kugira aho ugarukira. Iryo jambo nsorejeho ni iry'abahungu bagenzi banjye kandi risaba gusesengura. Mureke nsoreze aha amagambo y'uyu munsi. Njyewe ndi Niyo Daniel. Buri munsi dukora post, tunejejwe no kubaha inkuru zibigisha. Kora subscribe ukande no kunzogera kugira ngo tujye tubana. Urakoze cyane, nyemerera tubane muri video ikurikira.